Ni kuwa gatanu saa yine za mugitondo. Nsanze Dana ntegereje yambaye ikostimu nziza cyane y'umukara. Nyagera ahise ambwira ngo nze tujye kureba abandi. Ngo abandi nari nzi ko tugiye kureba bosi. Uko niko ndi kugenda ntekereza uko tugenda twinjira muri eleveta imwe bita ascenseur. Tuyivuyemo tunyura muri koridoro twinjira mu cyumba cy'inama. Maze kuhagera nsanga icyumba cy'inama cyuzuye abantu benshi bicaye. Ariko harimo n'abandi bahagaze bambaye amakostimu nka Dana. Dana nyeretsaho nicara arambwira ngo mukanya turaba dutangiye. Ko dutangiye nkubwije ukuri ibintu byose ndi kubona binshanze. Ngerageje kubaza undi muntu uri hirya yanjye nawe ambwira ko atazi impamvu ari hano nkuko nanjye byangendekeye. Gusa duhuje ikibazo. Nawe ambwiye ko yaje yasezeranyijwe akazi gahemba neza gatuma umuntu abumukira. Dutegerejeho gatoya amaze umwe muri ba bantu bambaye amakostimu ajya imbere. Abanje kudushimira atubwira ko ari byiza ko twitabiriye ubutumire. Arangije atubwira ko ari umunsi udasanzwe muri kampani yabo kuba rimwe na rimwe. Nuko atumira umugabo witwa Joseph. Uko Joseph azamuka ajya hahandi bavugira, ba bagabo bambaye amakostimu bakomye amashyi menshi cyane, mbese urabona bamwubashye cyane. Joseph agomba kuba akaze muri iyi kampani. Disikuru ya Joseph irashishikaje cyane. Nawe se ngafite imyaka 35, business yigeze ku rwego rwa Diamond muri iyi kampani ntabwo mbizi ariko urwo rugomba kuba ari urwego rwiza. Kuko Joseph aratubwira ko akora amasaha 3 gusa mu cyumweru, ariko ko yinjiza amafaranga arenga miliyoni 100 buri mwaka. Ni menshi. Ngafite umugore mwiza, imodoka nziza cyane, amazu menshi. Mbwije ukuri, Joseph yarakize. Noneho aratangiye atuza igitangaje, nawe ibi byakubaho. Nawe wakira rwose. Kuko twese turi mu cyumba twatangiye kujujura. Buri wese atangira kuvuga ngo ngewe se koko byashoboka se buriya koko. Ariko nta undi Joseph ari kubwira. Ari kubwira abantu nkanjye nawe, ngo abantu nkanjye nawe dushobora kuba bakire. Sinzi rwose iyi business ndumva itangaje, iratangaje pe. Ariko buretse gato. Ntabwo nakubwiye uko ibi byose byatangiye. Reka nkubwire uko nageze aha, noneho ngusobanurire uko iyi business imeze, wumve nawe niba wayijyamo. Ubundi byose byatangiye mu cyumweru gishize. Nagiye kubona mbona mbonye ubutumwa kuri WhatsApp buturutse kuri nimero nasanzwe nzi. Ndebye isura mbona isura y'uwo muntu nshobora kuba nyizi, ariko sinamwibukaga neza. Niko kumubaza arangije aranyibwira ambwira ko yitwa Dani, ko twize ku kigo kimwe, ariko ngo ntitwize mu ishuri rimwe. Nanjye ndamubaza nta makuru se. Nawe ati amakuru ni meza muri iyi minsi agafaranga kari kuboneka, ngo hari kampani nshyashya ari gukorana nayo muri iyo minsi, kandi ngo muri iyo kampani bari gutanga amafaranga rwose, ngo kandi bakeneye abakozi babiri bashya. Ambwira ko yitegereje rero akumva nanjye ashobora kubimbwira. Atuma mbitekerezaho. Nawe se akazi nsanganywe ntago kamemba amafaranga menshi. Nkubwije ukuri byo gukira ntago mbibona hafa, kandi nkurikije uko yambwiraga numvaga kabisa ibintu ari kumbwira birimo amafaranga. Ubwo se wowe urumva ayo mahirwe nari kuyitesha ra? Reka reka nahise mfatiraho turavugana. Birangije biva ku byo kuri chat tujya kuguhamagarana. Duhamagaranye yarambwiye ngo kampani yabo ikeneye abantu bashaka gutangira kwikorera, kandi ko nanjye ndi mu bantu byakorohera. Ngo nawe se ngo bisaba gukorera mu rugo, kandi bisaba gukorera igihe ushakiye. Ushobora gukora muri weekend, ushobora gukora igihe kinini cyangwa gitoya uko ubishaka, kandi amafaranga akaza. Arangije arambwira ngo niba numva mbishaka yampuza na bosi we. Nahise mbyemera da, nemera ko nanjye nshobora kuza guhura na bosi we ngo kuko nageza. Kugira ngo nze rero kuko urumva nari mfite amatsiko, nagerageje mubaza ibibazo byinshi, ariko Dani ni ukuri yanze kunsobanurira. Nari nze ngera aha nta kintu na kimwe nzi, ambwira ko byose nzabimenya mpuye na bosi we. Kandi ni ukuri yakomeje kunyizeza ko ibintu birimo amafaranga. Nkubwije ukuri nanjye nageze aha numva amafaranga arimo. Ubwo rero nateguye CV, nza mfite classeri, nambaye neza uko nshoboye irimo iyo CV, nzi ko ngiye guhura na bosi we. Mu kuhagera nazamutse etaje ngera hejuru aho kampani yabo ikorera, duhurira hahandi nyine nakubwiye, nsanga yambaye neza, ndinjira ntangira kumva ikiganiro cya Joseph. Tugaruke kuri Joseph rero nkubwira aho bigeze aka kanya. Mu kanya nari maze kubwira ko Joseph ari kuvuga ko abantu nkanjye nawe dushobora kuba abamiliyoneri tugakira. Ahageze rero aka kanya atangiye kujya ahagurutsa abantu. Ari gufata umuntu wa mbere akamubaza ngo waguha amafaranga 100,000 ku kwezi yinyongera ku isanzwe ubona wayamaze iki. Urumva ko buri wese ari gutanga igitekerezo, ariko abantu kabisa turi kumva ibi bintu bidasanzwe. Yarangiza agahita kubaza ngo waguha miliyoni se.
kaho nawe byibaze waguha miliyoni se yinyongera ku isanzwe ubona buri kwezi wabigenza ute rero nka nyuma y'iminota 30 ubu nibwo igihe gishize arimo avuga ariko tubwira inkuru ye nuko nafite amafaranga noneho atangiye kutubwira ibya ya business yabo ahangaha rero ngiye gukurikira nitonze ndajya mbikubwira byose nawe kurikira witonze wumve business amahirwe atagucika ngurangura ibicuruzwa bimwe mu bintu bituma umuntu agira ubuzima bwiza ngo harimo ikawa harimo iby'umuntu anywa ngo harimo amaji harimo imiti harimo amakorogati ni ibintu byinshi bitandukanye ngo ariko business yabo rwose ahantu ibera nziza nuko company yabo ntago ari wowe uri buje kwishyura imisoro byose iba yamaze kubyishyura ngikindi ukorera mu rugo urarangura ucuruza kuri bande ugurisha ku nshuti zawe n'abantu benshi muziranye ngo rero business yabiryoheye kuruta hanyu nawe usabwa kuzajya winjizamo abandi bantu barangiza bakarangura bamara kurangura nabo bagacuruza ukagenda ubona ku nyungu y'ibyo bacuruje nabo abandi bazazana bakazajya barangura nabo ukazajya ubona ku nyungu yabo ibaze noneho umaze kuzana nk'abantu 200 nabo bakazana abantu 200 nabo bakazana abandi 200 ye uzikubanza koko ari byo ubanza bya bintu Joseph yatubwiraga ari byo ushobora gusanga ugishobora kugera ku rwego rwa diamond warangiza nawe ukajya ukora amasaha 3 kandi ukinjiza amamiliyoni ye ndumva iyi business iteye amatsiko ariko buretse gatoya ngo ntago twemerewe uguhita dutangira kujya kubibwira abandi bantu aha ubanza nakoze ikosa kubikubwira ariko ngo hari ibindi bisabwa ngo dukeneye kubanza gushora amafaranga tukabanza tukagura imigabane nyine tukarangura tugahabwa produit ariko ngo mbere yo gucuruza tugahabwa amahugurwa aha ngo mbere yuko duhabwa amahugurwa hari ibibazo byinshi abantu bashobora kutubaza ntitubisobanure neza bigatuma ducika intege ntitugira aya mahirwe yo kwinjira mu bucuruzi ndumva rero tugeze amahugurwa uri yase ndashora ngahera ngo ibyo yo gushora tubanze tubitekerezeho ngo bari buduhe utupapuro dutaha natwanditseho ibintu runaka ngo ariko tuzinjira mu by'amahugurwa ari uko twashoye amafaranga ya mbere aha iyi business rwose ndumva ariyo ngomba gutekereza yo ngomba gushora iyi nkuru ntangiye nkubwira yigeze kubaho cyangwa wigeze wumva umuntu yabayeho niba ibintu byarakubayeho iki nicyo bita network marketing Network marketing ni imwe muri business ugomba kwitondera mbere yuko uzijyamo. Gusa ni imwe muri business ibanza kugukurura ukumva ari business nziza uzajya mugakira. Ariko siko buri gihe kiza. Kugira ngo byumve reka mbanze nguhe urugero rw'umuntu wayihombeyemo. Aratangira twibwira atubwire n'amafaranga yahombye. Mazina yanjye ni Urugwiza Jean Pierre. Ninjiye muri network marketing bwa mbere, ninjiye muri 2017 mbibwiwe n'umukorege twakoranaga anyereka ibyiza byayo dushoramo ushoramo ukunguka nanjye nk'umuntu wifuza gutera imbere ninjiramo. Ninjiye muri shiye miliyoni 1,550,000 mbona yuko nzagaruza mu gihe cya vuba. Cyakora uko nabitekerezaga siko byangendekeye iyo company nayihombeye mayo amafaranga yose. Iyi nkuru ya Jean Pierre uyizirikane turaza kuyigarukaho. Icyo uzirikana cyo ni kimwe ntiyahise abireka kuki atabiretse uraza kumva impamvu uburyo network marketing yamamazwa bushobora gutuma nawe rwose uhita uyijyamo reka ngo akagero gatoya imwe muri kompanyi hano mu Rwanda ziyamamaza ifite ikirangantego kivuga ngo turning ordinary people into extraordinary millionaires cyangwa se tugenekereje mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo iyo kampani ihindura abantu basanzwe maba miliyoneri badasanzwe bitekerezeho nawe ntiwakwifuza se kuba umumiliyoneri gusa mbere yo kumenya ngo ese kuko wabera umumiliyoneri muri network marketing ese ukwiriye kujya muri network marketing network marketing ni iki ese koko yo uyigiyemo ujandajanda utazi ibyo ugiyemo wayishobora ese koko isaba gukora amasaha 3 gusa mu cyumweru warangiza ukaba umumiliyoneri ibyo byose turabiganiraho Niba hari experience ya network marketing ufite wibuke kutwandikira muri comment uduhe igitekerezo niba uri kumva hari ibyo twavuze tubeshyira network marketing nabwo twiteguye kwakira igitekerezo cyawe andika hasi muri comment ikindi nanone ntiwibagirwe gusiga like cyangwa dislike kuri iyi video kamwe muri utwo dutoki akareba hejuru niba wumva iki kiganiro ari cyiza cyangwa se akareba hasi niba wabonye ko kuki kiganiro ibyo kivuga atari byo kuri network marketing Wibuke kandi gukanda kuri iyo buto y'umutuku yanditseho subscribe kugira ngo utazajye ucikwa n'ibiganiro byiza cyane bica kuri iyi channel ya Didier Joy.
None se network marketing ubundi ni iki? Nkuko ushobora kubyumva, network marketing ni icyongereza. Mu yandi magambo y'icyongereza bayita multi-level marketing. Ngenekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo uburyo bwo kwamamaza ubucuruzi bwawe cyangwa ibicuruzwa mu nzego zigiye zizamuka zitandukanye. Tekereza uramutse ushushanyije ishusho ya mpandesha ikabiterekeye mu ruhande runini irambitse hasi hejuru agasongero kayo kakaba ariho kari. Mbese nka bimwe bita piramide byabaga mu Misiri. Niyo mpamvu nanone dushobora kuvuga ko ari icyo bita mu Cyongereza pyramid scheme cyangwa se uburyo bwo kwamamaza no gucuruza buteye nka piramide. Kuki se ndi kuvuga ko buteye nka piramide? Urahita wumva impamvu hari abakiriramo na benshi bahomberamo. N'ukuntu wakwirinda kuba muri abo bahomba ukaba mu bakira. Hehe, sosiyete cyangwa company zifashisha uburyo bwa network marketing mu micururize yazo aho kugira ngo zifate ibicuruzwa zibijyane muri supermarket cyangwa se zibigurisha abantu mu mabotike nk'ibisanzwe zihitamo gukoresha abantu bita aba distributeurs. Aba bantu ni abantu nkanjye nawe bashyiramo igishoro gishobora kuba 200,000, 250,000, miliyoni imwe cyangwa se menshi. Noneho kimwe na Joseph nk'uko twahuze tubivuga uzumva benshi zahinduriye ubuzima. Ariko haracyari ikibazo. Wigeze kumva company za network marketing zafunze zifunzwe na leta? Wumva abantu bahombye amafaranga menshi bitewe n'izo company cyangwa we ku giti cyawe byakubayeho? None se is business iko kubundi zemewe n'amategeko? Kuko se nawe zagukiza ugahindura ubuzima bwawe koko? Icyatumye network marketing nyinshi zifunga ni bwa buryo twavuze bwa piramide zubatsemo. Ubu ni uburyo bwo kwinjiza abanyamuryango bagashora amafaranga kugira ngo noneho ayo mafaranga bashoye yunguru washinze business ndetse nabinjiye muri business imbere. Reka tuvuge ko John ashinze business akayitangirisha amafaranga 100,000 ari imigabane ari uri ku rwego turi bwite level 1 cyangwa se urwego rwa mbere. Noneho John ashoboye kwemeza abandi banyamuryango babiri kwinjira muri business ye. Binjiye nabo baguze umugabane w'100,000. Ibi biratugeza ku rwego rwa kabiri cyangwa level 2. Witegereje neza urabona ko John yamaze kugarura iyo yashoye akanagira n'inyungu. Kugira ngo abantu bari kuri level 2 bazagaruze amafaranga bashoye ndetse banunguke, birabasaba kwinjiza abandi kuri level 3 cyangwa se nivo ya gatatu cyangwa se urwego rwa gatatu. Barabinjije, buri wese yinjije umunyamuryango winjiriye ku mugabane nawe w'100,000. Yinjije abanyamuryango babiri buri wese. Urumva ko muri bya 100,000 binjije, amwe kimwe cya kabiri ni ukuvuga 50,000 birajya kubinjijeho kuri revoto. Ibindi 50,000 bijye kuri nyiri company ari we John. Urumva ko John koko yatangiye kugira amafaranga menshi. Ariko abashoye bwa gatatu bari kuri level 3. Kugira ngo bazunguke nuko nabo binjiza abandi hasi yabo, nabo binjiye nabo bakazinjiza abandi gutyo gutyo. Ibaze uzinjiramo nyuma bizagenda gute? Wabibonye ko John ari guhinduka umumiliyoneri? Wabibonye ko winjiyemo kuri level 2 ari guhinduka umumiliyoneri? Nguko uko network marketing ikora rero. Nkuko nabikubwiye urabona ko neza neza iteye nka mpande eshatu ndinganire iteretse hasi agasongero kari hejuru cyangwa se piramide. Ngiki cyo network marketing ari cyo. Urumva nawe ushaka kuyijyamo? Ntuze kubifata nka iki kiganiro kibuza abantu kujya muri network marketing. Oya, icyo nshaka ko turangiza iki kiganiro tugezeho ni uburyo ushobora kumenya neza network marketing wajyamo, ukamenya niba koko ushoboye kuyijyamo. Ntagariye abantu bose ibyo nkubwirano. Niba se ushoboye kuyijyamo koko izagukiza, ugomba kumenya ibyo byose ukabipima mbere y'uko yinjiramo. Kugira ngo wumve ibisabwa kugira ngo winjire muri network marketing, reka tugaruke ku nkuru ya Jean Pierre. Harya Jean Pierre, ni iki kintu cyaguhombeje igihe wajyaga muri network marketing bwa mbere washoyemo ya miliyoni n'andi make arengaho yawe? Umaze kugeramo nasanze bisaba gukora sakona abantu benshi bo kwinjizamo, hagenda kwigisha abantu, hakunda gusanga simfite umwanya. Cyo ni cya mbere. Cya kabiri none nizeye isoko nari mfite aho hafi yanjye, nsanga benshi bamaze kuregeramo bitewe n'igiko nagize, mugasanga kampani imaze igihe kinini ikora, ariko njye mbibwirwa sinari mbizi, sinari nabimenya amakuru. Ikindi mbogamizi nawe nayo yindi ni umubare w'igishoro cyasabwaga umuntu kugira ngo yinjiremo. Ngayo nguko, gusa ihangane, guhomba bibaho. Network marketing Jean Pierre yinjiyemo bwa mbere yageze abifungwa na leta. Gusa hari ibintu yari kureba bigatuma atinjira muri network marketing y'ubusambo yatumye ahomba. Icya mbere, ese amafaranga yo kugura imigabane yo gutangira angana ate?
nusanga kampani ya network marketing gusaba igishoro kinini cyane ujye bamaso amenshi muyo washoye abarayo kwishyura bakubanjirije business za network marketing za nyazo ntizisaba amafaranga menshi cyane yo gutangira icya kabiri ese unaniwe kugurisha produit waguze bwa mbere muri kampani ya network marketing ugiye kujyamo byaba byemewe ko uzazigarura kampani ikagusubiza amafaranga yawe Kampani za network marketing za nyazo zemera kugarura produit zikagusubiza byibuze 80% y'amafaranga waranguje. Icya gatatu. Ese kampani ya network marketing ugiyemo hari ibicuruzwa baguha iyuguze imigabane cyangwa ibicuruzwa baguha n'utuntu dukeya two kubeshya ko hari ibicuruzwa nta bicuruzwa ko kwigira. Jyuba maso ugomba kureba ko icy'ingenzi ari ibicuruzwa. Icya kane ese uzunguka ari ukugurishije produit cyangwa se ibicuruzwa cyangwa uzunguka ari uko winjije abandi bantu uzitonde cyane nusanga kunguka bishingiye ku kwinjiza abandi bantu kuko aho niho biba bigoreye ndakubwira ngo biragoye ukagira ngo ni imikino ntago ari imikino gushaka abantu winjiza muri network marketing biravuna umugabo umwe yagiye ku kiriyo agiye kwitabaro agezeyo asanga umuntu yapfuye bya nyirarure shwararira gatoya ati nukuri uyu muntu yari umuntu mwiza ariko arorari na produit nziza mfite iyaba yarazikoresheje yari kura makurutaho yabwiraga abantu produit zihenze cyane zo muri kampani yawe ya network marketing kugira ngo bigende gute abona abazigurisha cyangwa se abona we yinjiza muri network marketing nawe ajya wabona inyungu urumva rero niba bigezaho kubona umuntu ushyira muri network marketing ntibiba byoroshye ni wumva ngo umuntu yinjiza amamiliyoni muri network marketing ntukumve ko ari ibintu yagezeho mu ijoro rimwe oya si ibintu yagezeho mu cyumweru kimwe umuntu ukora network marketing yinjiza abandi bantu abari umuntu uzi ibi bikurikira icya mbere kumenya abantu yinjizamo ba nyabo bazatuma akorera amafaranga ni ukuvuga bazi gukorera amafaranga bo ku giti cyabo icya kabiri akamenya kubaha amahugurwa cyangwa se training yarangiza agafatamo abo yinjiza bagatangira gukora icya kane ni ukumenya kwihangana kuko buri gihe umuntu winjiza abantu muri network marketing ushobora gutangira kubona ibintu biri kugenda neza bakavamo menya kwihangana rero nurangiza umenye no guhitamo abantu winjiza kandi ubinjizemo urumva rero ugiye muri network marketing nuwe mwanzuro dushobora gufata w'ibintu ushobora kwitega muri network marketing icya mbere network marketing ni nk'izindi business zose nk'uko iyo utangiye business imyaka ibiri cyangwa itatu ya mbere uyishyiraho umwanya wawe ugakora cyane utiteze inyungu ako kanya nguko na network marketing meze icya kabiri menya gucuruza dukunda kubivugaho kuri ino channel menya gucuruza umenye gukonvenka abantu cyangwa se kwemeza abantu nurangiza umenye guhitamo neza abo twakwita abakiriya abo uzinjizamo nabo bakaba bazi gucuruza umenye gutoza nk'uko umuntu amenye gutoza abakozi be iyo abazanye mu kazi umenye kandi kuyobora team umenye kuyobora abantu wazanye icyanyuma mbere yo kujya muri network marketing jyubanze umenye ngo iyi kampani ya network marketing ngiye kujyamo imaze igihe kingana gute kuko niba ufite gahunda yo kuguma uba mu Rwanda warangiza ukajya muri kampani ya network marketing mu Rwanda uri uwanyuma mu bayigiyemo ibaze nawe igihe uzamara utari wabona binjira hasi yawe ngo batangire gutuma winjiza amafaranga bitekerezeho ngibyo ibintu byo gutekerezaho gusa ntibivuze ko abantu buri gihe bahombera muri network marketing reka twongere twumve ubuhamya bwa Jean Pierre turumva n'ubuhamya bw'undi muntu witwa Martin noneho ufata umwanzuro so nubwo mvuga ko nahombye ngiyita ko nishyuye minerevare kubyatumye mpumuka menya uburyo network marketing zikora n'icyo zisaba nyuma naje kujya mu yindi ariko noho nshyiramo makeya ariko nabwasabwa menshi no kutaragira wa mwanya nabyo birangira n'ubundi bitankundiye bisanga na team nagiyemo nayo nta kintu ibashije kubimfashaho bituma n'ubundi ntabasha kunguka nkuko nagiye mu byiteguye cyatumye n'ubanza kwitonda noneho njyamo ndatekereza ndaziga neza ndeba kwa nkenshi bagiye babivugaho ku bitabo byinshi bitandukanye cyangwa igihe tugezemo n'utwenda twinjira muri iyo system ya network marketing ko aribwo ifasha haba kuba ku nganda ubwazo haba no kubacururiza inganda nibwo buryo bugezweho bwiza bworoshye butuma ari uruganda rucuruza cyane ari n'aba distributor nabo bunguka cyangwa umuntu yashaka uburyo yakwiga strategy nziza yabikoramo nibura nakoze nagiye mu ni kampani zirenga enye cyangwa muri izo enye zose imwe muri izo niyo nabashije gushyiramo amafaranga nayo natanze yose ndayagaruza ndetse n'umukara n'andi makeya ariko bwa bumenyi n'utari bwagira aho bugera byaje kurangira
ya kampani n'ubundi idafite ubushobozi bwo kugira ngo ikomeze yari kwangira n'ubundi harimo abo twashyizemo nyuma abo ntibakunguka bituma rero ntangira gufata gahunda kugira ngo menya inganda kampani zikora nizeye zifite ubuhe bushobozi bisabwa iki kugira ngo bigende gute hazamo n'ibyemezo bya leta biba bisabwa byose nibwo naje kubona yuko rero ikintu cya mbere mu network marketing kampani yemewe n'uturebe no ku gihugu cyacu ari kampani ziba zicuruza product zifite produit naje kubona kampani nziza ifite ibi bintu imaze igihe ikora kuyijyamo ni byiza kuko iracyari nshyashya nagiye mu kwezi kwa kabiri ubu maze kugira timu y'abantu 55 ndetse nabo bafite ubuhamya bwiza kuri iyo produit murakoze urakoze nawe Jean Pierre ndizera ko inkuru yawe hari benshi zafasha mbere y'uko binjira muri network marketing Jean Pierre akorana na kampani icuruza umuti usukura amazi ifitanye amasezerano na OMS ni ukuvuga ikigo cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe ubuzima ku isi urumva ko ari kampani ifatika rwose kandi nk'uko yabitubwiye imaze igihe kinini reka twumve ubuhamya bwa Martin Amazina yanjye nitwa Martin Nshimiyimana nkaba ndi umunyarwanda maze igihe kingana n'amezi 8 ntangiye network marketing kubera ko nayitangiye mu kwezi kwa 10 umwaka ushize wa 2019 kampani nkorana nayo icuruza produit cyangwa inyungana ya mirire zifasha abantu kugira ubuzima bwiza akaba ari nayo ntego ya mbere ya kampani yacu gufasha abantu kugira ubuzima bwiza hayongeraho no gufasha abantu kugira iterambere rirambye tugendeye kuri iki kinyejana turimo njya gutangira business rero ntago byansabye ubushobozi bunini cyane ko nabashije gutangirana amafaranga y'amanyarwanda agera ku 200,000 ariko uko nagiye nsobanukirwa nkagenda mbona ko business koko ikora nabashije kongeramo aho nongeyemo niyura nkaba naragejeje ku 600,000 ntago nigeze mpomberamo gusa nta nubwo nteganya guhomberamo Martin ndabyumva ni byiza kuba utarahombeyemo kandi ukabutateganya guhomba ariko reka nkubaze akabazo k'amatsiko hari umuntu mwigeze mupfa kuri kugerageza kumwinjiza muri network marketing nk'inshuti yawe cyangwa umuntu wo mu muryango Yes hari zimwe mu nshuti zanjye dusa naho twashwanye yewe nagiye nkomeza guhamagara bakanga no kunyitaba mbese bikagaragara yuko umubano wacu warangiriye igihe nababwiraga ko nshaka yuko baza tugakorana network marketing ngayo nguko rero ntago kwinjiza abantu muri network marketing biba byoroshye biragora kandi akenshi inyungu iboneka iyo winjije abantu muri network marketing niba ushaka kuyijyamo rero uzabyitegure ntibizaba byoroshye ikindi ntukitegure kuzinjizamo inshuti zawe gusa oya uzamenye ko ari business nk'izindi utangire ujye gushaka abantu winjizamo ntugatekereze ko byoroshye ku buryo uri bugende ukabwira mama wawe papa wawe mukuru wawe cyangwa murumuna wawe cyangwa se mubyara wawe oya uzakore bya bindi bita ngo gufunga butu gikomando winjire muri business uziko itoroshye kushobora guhomberamo nurangiza amahirwe masa niba ari cyo wahisemo nizere ko ubutani wongera kumva network marketing utazongera kuvuga ngo ni bya bintu oya ikindi nanone nizere ko utazongera gutekereza ko ari ubukire ugiye kubona ukahita ukira mu minsi mike yuko wabaye umumiliyoneri oya ni business nk'izindi isaba gukora kandi ntihazagira umuntu ugushuka uwayiboneyemo amafaranga aba yarakoze cyane duhura ubutaha mu yindi video bye bye ciao ciao